Mukomeze mugubwe neza, bakunzi ba Gisenyi Komisiyoneri. Uyu munsi turi hano Brasserie, ahantu tubazaniye ubuso bugari, ubuso burenga 2000, buri ahantu heza kuri location nziza, ahantu ubukerarugendo bwamaze gutera imbere. Ndebera ko imbere yacu ni kuri Heza Beach, ndetse muri kubona ko ni ahantu heza cyane. Reka tugeremo imbere naho tubereke ukuntu hameze. Harisanzuye, nta gikorwa na kimwe utashyiramo. Ushobora kubaka hoteli, kuko twabwiye ko ni ubuso burenga 2000. Ushobora kubaka hoteli, ushobora kubaka resort, kuko uri kubona twegereye n'amazi, ushobora kubaka apartment, ushobora kuhashyira inyubako uko yaba iri kose, inyubako washaka kuhashyira iyo ari yo yose yahajya. Kandi hano hantu muri kubona ko dufitemo inzu ifite ibyumba umunani, douche na toilette enye mu nzu, kandi bigari bimeze neza. Hano hantu ushobora, nk'iyi nzu ushobora kuba wayivugurura, ushobora kuba wayisenya ukaba wakubaka indi, byose byaterwa n'ubushake bwawe. Ubona ko hano hantu mu gipangu cyacu cyangwa se muri buno buso bwacu ni hanini cyane. Zone ni zone ya R1, ku buryo nk'uko nababwiye wahashyira inyubako iyo ari yo yose kandi yahajya. Uri kubona ko hano ni inyuma yaho, hano hose buno buso bwose ni ubwacu, kugera ugakubita hirya ukongera ukamanuka. Uri kubona ko ni ahantu hanini cyane, ni ahantu hagari. Reka tugere na hariya hirya mu gikari naho tubereke ukuntu hameze. Muri kubona ko hano turi kwinjira muri cya gikari cyacu. Muri kubona ko naho dufiteyo indi nzu, ntabwo ari iyi ngiyi gusa ya yindi twaberetse imbere. Muri kubona ko naho dufiteyo andi mazu. Muri kubona ko dufite imiryango, wayikoresha uri kuyikodesha cyangwa se unahakorera n'utundi turimo twawe two mu rugo dusanzwe. Muri kubona ko hano wahavugurura mu gihe ushaka gukora moteri, nyine wahakora uko ushaka uko ariko kose. Iyi nyubako yacu cyangwa se kino kibanza cyacu kiri ku mafaranga makeya atari na menshi cyane, miliyoni 240 ziri mu biganiro. Hano hantu hakaba hawe kuri buno buso burenga 2000, buri ahantu heza, bukaba ubwawe rwose. Duhamagare cyangwa se twandikiye kuri izo nimero uri kubona muri screen yawe, ndetse ube wanadusura ku mbuga zose dukoresha, ni TikTok, Instagram, YouTube, hose ni Igisenyi Komisiyoneri. Ibihe byiza, turabakunda cyane.